yaguhaye ikaze ku ruhando rwa politike mpuzamahanga. Makuru mashya na paje bikomeje kuvugwa mu karere ka Afurika y'ibiyaga bigari na byinshi biri kumvikana mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Ikibazo cy'umutekano muke kirambye mu butasirazuba bwa Kongo ikomeje kuba imwe mu ngingo zikomeye cyane zikomeje kugenda zigarukwaho. Imitwe isaga 150 yamaze guca imirongo narengwa ku ngabo za leta Kongo FARDC zirimo operasiyo ya Sikoro ya mbere ndetse na Sikoro ya kabiri muri Ituri, Kivu ya ruguru ndetse na Kivu uyefu. Kugeza kuri ubu kandi imungenge ku baturage batuye umujyi wa Goma nizisiba akumvikana nyuma yuko bakomeje kwakira ibikoresho bigezweho by'intambara ndetse n'ingabo za karere zikomeje kwinjira ku bwinshi mu mujyi utuwe n'abasaga miliyoni 2 ku burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo mu ntara ya Kivu ya ruguru. Umujyi kandi ufatwa nk'igicumbi ndetse n'ubukungu bw'intara ya Kivu ya ruguru. Amakuru mashya aturuka Goma nuko ingabo za leta ya Kenya zahawe ikiraka ndetse n'inshingano idasanzwe yo kurinda uriya mujyi wa Goma zatangiye gushyiraho amabwiriza amashya ndetse agomba gukurikizwa n'uwari we wese utuye umujyi mu rwego rwo kwirinda ibitero ndetse no kwakorwa amakosa. Inyeshyamba za M23 zikaba zakongera kwigarura uyu mujyi nk'uko byagenze mu myaka 10 itambutse. Kora share na subscribe kuri channel unjiye mu muryango mugara wo tubana umunsi ku munsi ku makuru nka yagezweho mashya ndetse bivugwa mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. KDF igisirikare cya Kenya kizobere mu bikorwa byo guhashya imitwe yitwaje intwaro nicyo kizewe ndetse gihabwa inshingano idasanzwe yo kurinda ndetse no kugerageza gukumira no mujyi wa Goma kwinjirwamo n'imitwe yitwaje intwaro. Harimo umutwe nyeshyamba za M23 zagaragaje ko zifite ubushobozi ndetse zigaragaza ko zifite icyifuzo cyo gufata Goma mu kwemeza Perezida Felix Antoine Kisakadi Chirombo ndetse nabo bayoboranye guverinoma Kinshasa ko byose ibishoboka ndetse ikibazo kirambye cya komunite ngari y'abakongomani bakoresha ururimi rw'ikinyarwanda biganje mu burasirazuba bwa Kongo ko bashatse bashyizemo ubushake bwa politike cyahabwa umurongo ndetse M23 igashyira hasi intwaro. Kenya kuri ubu ingabo zabo z'icyiciro cya gatatu cyamaze kwinjira mu mujyi wa Goma baratangaza ko kugeza amaginga ya bamaze gushyiraho imirongo narengwa ndetse kuri ubu abaturage bashyiriweho amabwiriza amashya afitanye isano na porne n'ibijyanye n'umutekano mu kwirinda ndetse no kurinda ibikorwa byabo kuba byakibasirwa n'imitwe yitwaje intwaro irimo n'umutwe nyeshyamba za M23 dore ko amabariyeri akomeje gushingwa hose mu burasirazuba bwa Kongo by'umwihariko mu mujyi wa Goma. Ikindi abaturage basabwe gushyira hafi ibiranga ndetse n'ibibaranga mu rwego rwo kugira ngo hirinde ko hari abatasi b'umutwe nyeshyamba za M23 bagiye bavugwaho kuba bacumbitse ndetse bari Goma kuba kongera kuba bagenda bigaragaza. Ikindi ingabo za Kenya zashyizeho kidasanzwe abaturage buri wese kuba ijisho rya mugenzi we ndetse no gutangaza amakuru byihuse aho bashyizeho umurongo mugari wihutirwa ndetse umurongo ushobora kwifashishwa n'uwari we wese ugaragaje ndetse ugize impungenge ku muntu adasanzwe abona mu bice ibyo atuyemo ndetse agahita yihutira gutanga amakuru. By'umwihariko kandi baragaragaza ko ibikorwa byose mu gihe bizakorwa ku bufatanye bw'izi ingabo ndetse n'igisirikare cya Kenya ndetse n'igisirikare cya Kongo FARDC bigomba kuzatanga umusaruro mu guhashya ibikorwa byose by'inyeshyamba za M23 kugeza kuri ubu zamaze kwemeza ko ndetse zikanzura ko zemeye gushyira hasi ndetse no kurekera kugaba ibitero ku ngabo z'umuryango w'abibumbye MONUSCO FARDC ndetse n'abafatanyabikorwa babo, ariko kandi bakaba bataremeye gusubira inyuma mu bice byose bamaze kwigarurira ku butaka bw'uburasirazuba bwa Kongo. Icyo nicyo kibazo giteje impungenge ndetse abaturage batuye Goma baragaragaza ko kuba M23 itarabasha kuva mu bice byose yamaze gufata batabura gukomeza kugira ndetse n'ugaragaza impungenge ku buzima bwabo. Bagaragaza ko umutwe nyeshyamba za M23 wari wamaze kugaragaza ubushobozi ko ufite imbaraga zidasanzwe zo gusubiza inyuma ndetse no kwimira igisirikare cya Kongo FARDC. Ibi byose bakaba barabihuzaga na politike zidasanzwe ndetse zikomeje kugenda zivugwaho zinagarukaho hirya no hino. Aho umutwe nyeshyamba za M23 wagaragaje ko kugeza amaginga ya ufite ubushobozi budasanzwe bwo kuba wafata Goma mu mirwano agitambuka ndetse mu minsi yabanje muri Kiwanja, Kibumba, Bunagana, Rumangabo, Rucuru Centre n'ibindi bice bikomeye cyane muri teritwari ya Rucuru ndetse na Nyiragongo. Kugeza kuri ubu kandi akomeje kumvikana amagambo adasanzwe akomeje guhuriza hamwe aho i Nairobi muri Kenya batangaza ko ku munsi iwejo umunsi wa tariki 28 z'ukwezi ku Gushyingo bitegura inama idasanzwe ndetse biratangazwa ko iyi nama ifite intego kwiga ikibazo cy'umutekano muke mu burasirazuba bwa Kongo ndetse no gushaka igisubizo kirambye abagishakira abaturage batuye Goma
n'ibindi bice byose bigari ndetse binini mu burasirazuba bwa Kongo. Umutwe w'inyeshyamba za M23 uragaragaza ko kugeza magingo ya gisirikare cya FARDC ndetse n'abafatanyabikorwa babo bahawe inshingano idasanzwe yo kurinda Agoma ndetse n'ibindi bice bigiye bitandukanye bibitazabuza umutwe nyeshyamba za M23 kwinjira mu gihe FARDC izaba yongeye kuzamura politike yayo yo kugaba ibitero ku bice byose birindwa umutwe nyeshyamba za M23 kugeza kuri ubu. Kandi abaturage bafite impungenge ubuzima bwabo bukomeje kuba ubutabwa ndetse bukomeje kwirengagizwa cyane nk'uko bakomeje kugenda bigarukaho mu nkuru zikomeje gusohoka mu miryango yigenga iharanira uburenganzira bw'ikiremwa muntu igaragaza ko ku butaka bwa Repubulika Demokarasi ya Kongo ikibazo cy'umutekano muke ndetse ikibazo gikomeje kugenda kigarukwaho, ikibazo kandi gisubirwamo kenshi, ikibazo cy'urwango ndetse n'amacakubira bibwa mu bakongomani batuye burasirazuba bwa Kongo, aricyo gituma umutwe nyeshyamba za M23 utagoheka ku rugamba ndetse utinubira kurinda ndetse n'ukomeza guharanira uburenganzira ndetse n'imibereho myiza y'abakongomani bakoresha ururimi rw'ikinyarwanda. Sosiyete imaze kumenyekana cyane mu karere k'Afurika y'ibiyaga bigari izwi nka Rwanda Phone. Kugeza kuri ubu kandi umutwe w'inyeshyamba za M23 uragaragaza ko igisirikare FARDC cya Repubulika Demokarasi ya Kongo ndetse n'abafatanyabikorwa babo bakomeje guhuriza hamwe umugambi ndetse na politiki idasanzwe yo guhuriza hamwe ingenga bitekerezo kwamaganira kure ibikorwa by'umutwe nyeshyamba za M23 bigikomeje ndetse bigikorwa mu bice n'ingeri zigiye zitandukanye mu burasirazuba bwa Kongo. Kugeza kuri ubu kandi umutwe nyeshyamba za M23 ukaba ugaragaza ko guverinoma ya Repubulika Demokarasi ya Kongo ndetse n'igisirikare cyabo FARDC nibongera guhirahira kugaba ibitero ku birindiro byabo bitazababuza kwirwanaho ndetse no kwamaganira kuri ibikorwa byose by'izi ingabo za leta. Kuri ubu kandi umutwe nyeshyamba za M23 uragaragaza ko wemeye kuburetse kugaba ibitero mu gihe hakeneye kureba ko leta ya Kinshasa yazisubiza mu biganiro ndetse n'amasezerano ya Nairobi agashakirwa igisubizo kirambye ibibazo birambye bimaze iminye 10 by'imyaka mu burasirazuba bwa Kongo. Kugeza magingo kandi umutwe nyeshyamba za M23 ukomeje politiki idasanzwe ndetse ukomeje politiki yo kwerekana ko bakomeje kugenda bihagararaho mu bice byose babashije kwigarura ndetse no gufata ibice bikomeye cyane uhereye Kiwanja, Kibumba, Buhumba, Rumanga, Burucuru Centre ndetse n'umujyi wa Bunagana bamaranye igihe gisaga hafi amezi 5 asatira igice. Umutwe nyeshyamba za M23 ugenzura byimaze ibi bice ndetse FARDC n'abafatanyabikorwa ababo bakomeje guhuriza hamwe imbaraga, bakomeje guhura n'ihurizo rikomeye cyane aho inyeshyamba za M23 zikomeje politiki idasanzwe yo kugenda azigarura ibice zifite bishya ndetse kandi nako zirushaho kurinda ibice basanganywe bikomeje kugora igisirikare cya Kongo FARDC ndetse n'abafatanyabikorwa babo ku rugamba. Kugeza kuri ubu kandi ingabo za Kenya KDF ndetse by'umwihariko ingabo za Kongo FARDC n'abafatanyabikorwa babo akaba ari bo bafite umujyi wa Goma ndetse n'abasirikare babarizwa mu mutwe w'umukuru w'igihugu bakaba bose baramanutse mu kurinda Goma n'ibikoresho bigezweho mu ginyeshyamba za M23 kuri ubu zikomeje kugaragaza ko nta kizazibu.